Ibihe byiza kuri wowe witwa Noel. Niba hari n'undi uzi witwa Noel cyangwa se Noella, umugezeho iki kiganiro. Uyu munsi tugiye kwibanda ku izina Noheli cyangwa se Noel. Noheli ni mu Kinyarwanda. Izina Noel rikomoka mu ijambo ry'Ikilatini natalis. Natalis risobanura kuvuka cyangwa se isabukuru. Ni ukuvuga ngo niba witwa Noheli, uri uwavutse. Igihe barikwitaga byari bifite impamvu. Impamvu benshi bitira izina ni uko abana babo baba bavutse kuri Noheli cyangwa se bakaba bavutse mu matariki ya Noheli. Uwitwa Noel aba yaravutse ari umuhungu, naho uwitwa Noella akaba yaravutse ari umukobwa. Imwe mu mico ba Noel bakunze guhuza ni uguhanga udushya. Noel aba ari umuntu ufitemo kamere yo guhanga udushya. Niyo mpamvu akenshi uzamubona ashushanya cyangwa se akunda umuziki. Muri make, ubuhanzi buba bumurimo. Noel kandi ni umuntu ukunda kugira impuhwe ndetse akita ku bantu cyane. Ni wa muntu uba ukunda gufasha ababikeneye. Ibi abifashwamo no kuba azi kureba neza cyane, akitegereza, kuko abasha gusobanukirwa neza umuntu ufite ikibazo n'utagifite. Ibi bigatuma yita ku bantu ndetse akabagirira impuhwe. Noel kandi ni umuntu uzi gushishoza. Iyo akoze ku kantu gatoya cyangwa se akabona akantu gatoya kamumenyesha icyo ashaka, aragicukumbura mpaka akigezeho. Noel ni umuntu ukunda gutembera kandi akishimira kubona isi nshya. Mbese ni umuntu ukunda ibiremwa ndetse no kubona uko bimeze. Noel nanone ni wa muntu ukunda kugira ibyishimo bidasanzwe bitewe n'akantu gato. Noel rero, aho uzamusanga hose uzasanga yishimye. Noel ahorana ishyaka ryo kubaho. Noel mu rukundo ngo ari umuntu uzi gukunda, kuko kuba afite impano yo kuba yahanga ibintu bishya kandi byiza ku bantu akunda bituma aba romantique, cyane ko aba afite n'impano nyinshi zitandukanye, nko kuba yagira uturirimbo yahimbiye umukunzi we. Mbese aba afite imipango myinshi mu rukundo rwe. Noel nanone kandi mu rukundo aba ari umuntu mwiza ubasha kumva uwo bakundana. Ni umuntu ubasha gufata inshuti bari kumwe ndetse akayikunda bya nyabyo. Ku biranga ba Noheli, nkwibutse ko ari byinshi bahuriraho, ariko nanone kuko imico y'abantu ikorwa n'ibintu bitandukanye ndetse ikaba yahinduka bitewe n'ibidukikije ndetse n'uburyo umuntu abayeho, Noel ushobora kuzasanga nk'uku namuvuze atari ko ameze. Gusa muri rusange iyi niyo mico bahuriraho. Noel, bitewe n'indimi zitandukanye ndetse n'uko abantu bagenda bavuga indimi, mu Gitaliyani Noel aba yitwa Natale. Mu rurimi rw'Abaportugal ntabwo bakoresha Noel, ahubwo nabo bakoresha Natale, nanone bisobanuye ibyishimo bya Noheli cyangwa se umunsi mwiza wa Noheli. Bivuze ko uramutse uri Umuportugal waba witwa Natale kugira ngo ube witwa Noel. Bimwe mu byamamare mwitiranwa harimo Noel Fisher. Uyu ni Umunyakanada w'umukinnyi wa filime. Yagaragaye muri filime zitandukanye harimo nka Shameless. Noel Miller we ni Umunyakanada w'umukomediye, ni umuyoutuber ndetse akaba n'umupodcast host. Uyu yakunzwe cyane nko muri comedy yitwa Teen Meat Gang. Noel Miller yamamaye cyane kubera videwo ze nyinshi zitandukanye zagiye zishimisha abantu bigatuma bamukunda. Noheli, wakoze kubana natwe ndetse n'abandi bantu bose bagejeje iki kiganiro kuri Noheli. Mukande ku kazogera kugira ngo ibiganiro byacu bitandukanye bijye bibageraho ku gihe. Umukunzi wacu wadusabye ko twamusobanurira izina Noel, nizere ko wanyuzwe. Mwifurije ibihe byiza, unatubwire n'andi mazina wifuza ko tugusobanurira. Ngende Rwibutso Shema Jemima.